Ese wari uzi ko hari umuhanuzi muri Bibiliya. Imana yategetse kugira ngo agende ashake umugore wa maraya. Ibaze kuba umugabo ari umugabo w'umukiranutsi, ariko Imana mu gihe yamuhamagaraga kugira ngo ayobore ubwoko bwayo, ayobore n'abantu, ayobore mu nzira zigana mu ijuru mu buryo buri spiritual cyangwa se mu buryo buri spiritual, ayobore mu nzira zijya mu ijuru, ndetse Imana ikaba yamusaba kugira ngo agende abane n'umugore uzwiho ibintu byo kuba yaba ari maraya. Biratunguranye, ariko nibyo. Ibi ni nabyo byabaye ku muhanuzi bita Hosea. Mu buzima bw'uyu mugabo yaje kuba yagaragaza urugero rukomeye cyane y'uburyo ki abantu bagiye babaza Imana, ndetse ubwoko bw'Imana bukababaza Imana, ariko bitende urukundo Imana ibakunda igakomeza kubakunda kandi ikabagira neza. Ibi byose biboneka mu nkuru ya Hosea. Iyi ni umwe mu bahanuzi ndetse waje kugira inkuru idasanzwe, inkuru yaje gushyirwa muri Bibiliya kandi inagaragaza urukundo rw'Imana rudasanzwe yakunze ubwoko bwayo, nyamara bwarayigambaniye, bwarayibabaje. Reka rero twinjire muri inkuru ya Hosea, ubanze wumve uburyo ki byagenze n'uburyo ki Imana byaje gutuma itumye umuhanuzi wayo abasha kubana na maraya. Uyu Hosea yabaga muri Isiraheli muri bya bihe habagamo, ubwo ni bihe n'umugabo wabagaho mu buryo bwejejwe, kandi navuga ngo ni ubuzima bwubahisha Imana. Ariko ikigendi bw'abantu muri iki gihe bari barateye Imana umugongo, ndetse ikindi basenga Imana z'ibigirwamana, ndetse babaho n'ubuzima buhabanye n'ibyo Imana ibigisha cyangwa se n'inyigisho zavuga ku Mana. Ahangaha rero niho basengaga ibigirwamana, ndetse ikindi mu gihe bari abantu Imana yahisemo yatoranije kugira ngo bazajye bahora bavuga ubutumwa bwayo, bari barayiteye umugongo, ndetse bica rya sezerano bari baragiranye n'Imana, biza gutuma umuhanuzi w'Imana nka Hosea Imana imuhamagarira kugira ngo ahagarare imbere yabo kandi abigishe ijambo ryayo. Ndetse kindi Imana yari yaramubwiye kugira ngo azajye abigisha abakangure kuba bakihana ibyaha byabo ndetse bave mu byaha, ariko ikindi kugira ngo bagaruke. Muri byo byaje gutuma ndetse Imana ibwira Hosea cyangwa sifata ubuzima bwa Hosea, uriya mugabo Hosea, ngo abashe kuba yaba message cyangwa se ubuzima bwe bwaba message ku Isiraheli, kugira ngo abashe kuba babasha kwiga bakabasha no guhinduka. Ibaze rero umuhanuzi Hosea nibwaje kwakira itegeko rivuye ku Mana riramubwira ati genda ushake maraya. Mu cyongereza bamwita ngo ni harlot, ashake maraya cyangwa se promiscuous, umugore nyine uri maraya, promiscuous, umugore nyine wa maraya. Imana irambwira ati genda ushakishe umugore, uyu mugore wa maraya. Imana iramumubwira kandi kindi ntabwo Imana yamubwiye ngo agende amubwirize cyangwa se ngo amuhe amuburire, ahubwo Imana ikigihe yari iri kumubwira ngo agende amushake, biri kumubwira ngo Hosea yagombaga kuba yagenda akaba yaba igitambo cyangwa se agatanga ubuzima bwe, akinjira muri mariage cyangwa se agakura ubukwe, kandi abizi neza ko n'ubundi bizamubabaza urugo agiye kubaka kandi bizaba ari n'ibintu bigoranye. Imana yifuzaga ko uriya muhanuzi wayo Hosea ashobora kuba azagirana umubano n'uyu mugore, kandi ishaka ko Hosea nyine agirana umubano akuba ku rugo bakabana n'uyu mugore, ndetse Bibiliya ivuga ko baje no kubyara umwana. Ndetse ibingibi uretse nibi gusa, Imana ashaka ko kugira ngo imibanire ya Hosea ndetse n'uriya mugore Gomeri izabe ishusho cyangwa se nka miruwari ibasha kwerekana imibanire y'ubwoko bw'Abisiraheli ndetse n'Imana. Dore rero ibintu byabashe kuba byatangira kwivangira. Hosea Imana yarabubwiye ngo genda ushake uriya mugore bita Gomeri, umugore yitwaga Gomeri. Uyu Gomeri yarazwiho ibintu by'uburaya, ari promiscuous, yarafite ngo promiscuous lifestyle, ubuzima bw'uburaya cyangwa se bwo kwirwa mu bagabo, ibindi byo byari ubuzima bwe. Ndetse kindi bwari yarinjiye mu buraya, urumva yarafite nanone ingeso zo gukunda ibiceri no gukunda amafaranga uburyo nk'ubwo ngubwo. Rero yari umugore mu by'ukuri abantu benshi batari biteze yuko umuhanuzi w'Imana yabasha kuba yamugira umugore bakaba babana. Nawe uramutse ubitekereje no kuri isi cyangwa se uyu munsi ubonye umuhanuzi w'Imana ashatse umuntu nk'uwo maraya uzwi n'abantu benshi, ufiteho amateka yuko akunda abagabo, yirwa mu bagabo cyangwa se yicuruza, uzabona abantu benshi koko
kubyakira ntago bikunda. Uyu rero nawe niko byaje kugenda, abantu ntago babashaga kuba bakibaza impamvu umuhanuzi nkuriya yabagiye kwicisha mu buzima bugoye kandi ari umuhanuzi w'Imana, kandi Imana ibwira abahanuzi cyangwa se ibwira abantu bavuga umurimo wayo kugira ngo babashe kuba babaho ubuzima buri purity cyangwa se ubuzima bwejejwe bihuiteka. Rero hari Imana ari musabye kugira ngo ubuzima bwe noneho ase nk'ubuzirikira ku wundi muntu uri opposé y'ibyo yabyabindi Imana yabyabindi babantu bajya bakora ibintu bihuhera n'ibyo Imana. Urumva Imana ari mubwengabane n'umuntu uri opposé ukora ibihabanye. Ibi rero muri community cyangwa se muri kigiye turimo umuntu wese wabibona akabona Hosea yahita angira kumufata nka Hosea rwose ari gufata umwanzuro, navuga ngo numwanzuro batangira kuvuga numwanzuro w'ubugoryi cyangwa se numwanzuro upfuye, niko abantu benshi batangira kufata barabutse babonye gutyo. Ariko Hosea we yubashye Imana nk'ikiganiro rwose kubakorera, nababwiye ngo mujye mwemerera Imana ibayobore mwumve ibyo ibabwira ibaho umurongo ugenderwaho. Nawe rero yubashye Imana yemera kubana n'umugore wa Maraya Gomeri, ndetse baje gutangira ubuzima hamwe, kandi arabizi neza ko ubuzima bwe koko buzuzuramo challenge, azuzuramo ibibazo, ndetse kabone nubwo mbere na mbere bakinjira mu rugo ibintu byasaga nkaho ngo biri kugenda neza urugo rucamo neza, ariko nyuma yuko babaye Marie ndetse Gomeri nibwo nanone yatangiye kugenda nanone yongera kubura ingeso, asubira muri zanzira ze za kera, atangira kujya agenda ahura n'abandi bagabo, ndetse bigenda gakega cyatera umugongo Hosea agenda muci inyuma, ndetse agenda mugambanira nyine cya kizera umusore umugabo yari yaramuhaye, birangira bigiye bigenda byangirika. Ndetse nyuma byaje kugenda bijya ku karubanda skandari ba skandari, muri bya bindi bantu bavuze ati twarabimubwiye twaravuze tragedy, biba tragic ngo ni tragic tragic love story, ibi binkuru nyine yagahinda n'imibabaro kubera ko ubuzima bwa Hosea bwatangiye kuzuramo kugambanirwa heartbreak, nyine kuba urumva muci inyuma arababaye, abantu bari iruhande rw'ubwo batangira kugosipinga bavuga twaramubwiye twaramuburiye, bamwe bamugirira impuhwe, bamwe batangira gutekereza ese ubundi ni gute umuntu w'Imana birangira ayashakanye n'umuntu wa maraya erigarbara nayo byo. Nyine abantu benshi bavuga amagambo menshi kandi mu byukuri we yavuganye n'Imana, Imana yavuganye nawe. Ubwo niko abantu benshi muri kiragi batangiye gutekereza ese kubera icyo yahise muri ya mugore, kandi abizi neza ko ari mu mbabariza umutima. Ariko Gomeri kubera ko ari umugore nyine uri unfaithful, ntabwo yari umugore wizera Imana habe na gato. Ndetse kindi ukurikije nkuru koko Hosea we n'umugore ibikorwa byakomeje kugenda byiyongera, ndetse kindi bikomeza kurushaho bigenda bikura, ariko Imana yashakaga kugira ngo ikoreshe ubwo bupfura buke cyangwa se ubuhemu bwa Gomeri ndakire ubuhemu bwa Gomeri ibugaragaze iba ishaka kugaragaza uburyo ki abisiraheli batize Imana ndetse bakabikora nka Gomeri, bakaba barakoze amakosa ku Mana nkuko Gomeri yahemukiye umugabo we, ndetse Imana ashaka kwerekana ko n'abisiraheli bahemukiye Imana. Ariko ikindi Imana Imana nubundi yo ntabwo yigeze batererana, nubundi nicyo cyagize kibaho nubwo bagiye batererana Imana yo bajya gusenga izindi mana z'amahanga, bajya gusenga ibigirwamana, kandi kindi bangiza isezerano ridasanzwe bari bafitanye n'Imana yuko bazaguma ku Mana kandi bayizera. Rero uko Gomeri kutizera Imana, kutaguma ku mugabo we, byari ubuzima bukomeye cyane, ndetse byerekanaga ishusho ikomeye y'abayisraheli uburyo ki bahemukiye Imana baga kuri cyaha, navuga ngo ni cy'ubusambanyi cyo mu buryo bw'umwuka nk'icyo uriya Gomeri yahemukiye umugabo ajya gusambana n'abandi bagabo. Rero icyo abanyayisraheli bo bakoze nuko bagiye gusenga izindi mana, ibyo bifatwa nk'aho ari adultery mu buryo bw'ubusa, ni nk'ubusambanyi bwo mu buryo bw'umwuka bwo gusenga izindi mana, nyine bo bagahemuka kuko niryo somo Imana yashaka kugira ngo ibahereze. Rero Gomeri yakomeje kuba yacu umugabo w'inyuma, ndetse nyuma asa no gusiga rwose Hosea cyane. Uriya Gomeri yaje gusiga Hosea aramuta burundu, aramutererana, ndetse asiga we n'umuryango wa Hosea nyonera abasiga ajya kwikurikirana abandi bagabo, agenda bajyamo yiruka inyuma y'ibintu, yiruka inyuma y'imitungo, ariko ibi byose nubwo byiritse inyuma byaragiye byangiza ubuzima bwe, asigara nta n'ikintu na kimwe afite uriya Gomeri.
kuko yaramaze gusigura ya mugabo yasuzura mugabo Hosea cyangwa se Hosea yasigaye ari heartbroken yarababaye mu mutima yamusigiye ibikomere by'umutima ha musiga umugabo asebye ndetse ari na wenyine ibi rero ntago byarangire hano aho inkuru yaje gusa nkaho itunguriranira rero naho ibintu bisa nkaho icyizere cyari cyamaze gutakara nibwo Imana tubona icyizere cyamaze gutakara hangaho hose nibwo Imana yongeye kwegera Hosea cyangwa se Hosea iramubwira iti imwitegeko iramubwira ati genda ushakishe wa mugore wawe Gomeri umushakishe kandi umuzane uko yaba yaraguye kose ibyo yaba yaragiyemo byose uko yaba yarakugambane kose ugende umugarure ibaze nawe ibi bintu umuntu yaba yaragukoreye yaraguciye inyuma yaraguye mukiye akagukorera ibyo bintu bibi byose cyangwa se akakwandagaza uko kose akaguhigukira akagusebya imbere y'abandi bantu bose ariko Imana igakomeza still ikakubwira ngo genda ushakishe genda ushakisha umugore umugarure genda umushakisha umugore umuzane ibintu byose Imana yaramubwiye kandi ibaze noneho igi Imana ategetse Hosea ngo agende asaburiye umugore yiruka inyuma kabane nubwo urukundo rwabo byari birenze igaruriro handu ubona wengo nta garuriro umuntu yarananiye byaranze ariko Imana yaramubwiye ati genda umuzane umugarure abantu bose umunsi babatekereza ko nta kizere gihari byarangiritse ariko iki gihe na Hosea kubera ko ari umuhanuzi w'Imana yaje kubaha Imana aragenda ndetse ashakisha Gomeri asanga Gomeri ibintu yagiyemo ahantu yagiye ndetse ubw'umugore yageze naho gurisha ubuzima bwe asa nk'afatiwe ndetse uyu munsi ndetse ubuzima bwari bwaramushyize hasi bwaramukomye rero kugira ngo Hosea amugarure cyangwa se Hosea abashe kuba yabona umugore we Gomeri byamusabye ko abasha kwishyura igiciro kugira ngo acungure umugore we amugure abashe kuba yamugarukana ibaze yishyura amafaranga menshi abari baratwaye umugore we bisaba ko abaha amafaranga atari make kugira ngo agarure umugore we amugaruriwe yishyuye amafaranga menshi rero abasha kumugarura kabone nubwo umugore yari yaraguye cyane yaramuretse akajya muri ibyo bintu byose iki gikorwa rero cyo gucungura ni igikorwa cy'imbaraga umugabo yakoze yishye igiciro gikomeye kugira ngo acyure Hosea acyure umugore we bita Gomeri ibi byaje kwerekana urwego utabasha gutekereza rw'urukundo n'imbabazi ndetse no kubabarira n'ibikorwa byose Imana ibasha kuba yakorera ikiremwa muntu kuko Imana nibyo yari gutegeka Hosea kandi Imana yari gushaka kugira ngo bigaragare iri no kugaragaza urukundo Imana ikunda abantu bayo rimwe na rimwe abantu batajya bamenya Hosea yashyizemo imbaraga nyinshi yemera arakutana kugira ngo agende acungure umugore wamuhemukiye umugore wamuciye inyuma umugore wagiye umugore wamuciye inyuma umugore akamusebye mu bantu agakurikira n'abandi bagabo ikagera naho mutaye agasiga n'imbyaro ze ariko still Imana n'ubundi kubera ko yamwifuzaga yishyiramo imbaraga nyine ibwira uriya Hosea ngo agende amuzane arembera arakutana nawe arwana intambara ikomeye kugira ngo agende abashe kuba yacungurura umugore amugarure ibi byerekanaga ko ndetse ari na Imana yemera gushora imbaraga zayo kugira ngo irokore ubwoko bw'Abisirayeli ibi rero bigaragaza urukundo rw'Imana rudasanzwe utabasha no guha ikigero rugaragaza Imana uburyo ikunda abantu bayo ibigeranya rero n'urugo rwa Hosea uburyo ki Hosea yaje kuba inkuru cyangwa se inkuru ibasha kwerekana urukundo rw'Imana n'imbabazi z'Imana zitagira umupaka kandi kindi zihora ziteguye kubabarira aho waba waragiye kuri kose nk'Abisirayeli baba baratamye cyane bicyo muri iki gitabo cya Hosea cyose aho uzasangamo uburyo k'Imana yagaragaje urukundo rwayo n'uburyo ibabarira n'uburyo kibi byose bibasha kuba byagara Imana urukundo rwayo rugereranywa n'urw'umugabo ubasha kuba yababazwa n'umugore wari kostera kamubabarira ibigaragaza uburyo ki bari abantu Imana ifatwa nk'uriya mugabo ndetse abantu bayo barayihemukiye ibi rero bigaragaza ndetse uburyo ki Imana yemerwa kuri ibishubuka byose kugira ngo ibagarure abo bantu nk'uko Hosea yagiye kugarura Gomeri Imana ibishaka kugira ngo icungure abantu bayo nk'uko Hosea nawe yemeye kuba yajya gushaka urugo rwe agashyiramo imbaraga kandi bigomba kutwibutsa ko urukundo rw'Imana ntago rushingiye kuri uyu munsi turi kwizera cyangwa se tukizera Imana cyangwa se tukaba tuyu munsi turi kwizera noneho twarushaho twagabanuka mu kwizera twacika intege urukundo rukagenda oya ahubwo Imana urukundo rwayo rushinze mu mico yayo ndetse yuzuyemo ubuntu n'imbabazi nk'uko ndetse muri inkuru ya Hosea ntago
ntabwo inkuru yarangiye ari uko uriya mugore wahoze yagomeri aciwureho urubanza cyangwa sahanwe, ahubwo ni nako n'Abisirayeli Imana yabigenje. Message irangira hari igaragaza icyizere, igaragaza kongera kugaruka, kongera kuzurwa uvanwaho wakuwe, ibyo wari waragiyemo Imana ikakugaruramo, ikakuvana muri ibyo wari waragiyemo byagutanishije. Bigaragaza ko urukundo rw'Imana rwerekanira hano uburyo cy'umubanire wahoze yanuriya mugore wari Maraya Gomeri, byerekana urukundo yari yaramukunze kandi rutuma Imana imubwira ngo agenda mugarure, akamugarura. Kandi byerekana ko urakurikira, wemera gukurikira abantu ndetse ukanabababarira, ukabagarura no mu nzira ikwiriye. Aho niho handi rero no mu gihe twateye Imana umugongo, muri cyagiye twatakarije Imana icyizere, urukundo rw'Imana ruguma ruriho, kandi Imana ihora yiteguye kugira ngo itwakire ndetse ikindi duhe imbabazi. Rero inkuru ya Hosea ni message kuri buri muntu uwo ari we wese uyu munsi wumva ko ashobora kuba ari ibyo agiyemo, cyangwa se buri muntu wese wizera Uwiteka. Bigomba kukwibutsa ko urukundo rw'Imana ntabwo rugira ikigero, ntabwo rugira urukundo rw'Imana ntabwo rugira ikigero, ntabwo rugira aho rugarukira. Ahubwo Imana buri munsi yitegura kugira ngo itubabarire, iduhe imbabazi. Nk'uko inkuru ya Hosea itwereka neza uburyo ki urugendo we na Gomeri rwerekana uburyo ki message y'Imana hari twereka ko igira imbabazi kandi n'icyizere bitwereka ko kabone nubwo twaba twaragiye kure, tukagwa muri byinshi, tukagwa mu byaha, tugakora amakosa akomeye, Imana iteka izaba yihuze yiteguye kutubabarira kandi no kutugarura aho hose, nk'uko tubigaragarijwe muri inkuru ya Hosea ndetse n'umugore we. Urukundo rw'Imana rero ruhora ruturiho, kandi Imana ntabwo yigeze itureka. Yewe n'igihe twumva twebwe tutabikwiriye, n'igihe twumva twebwe twayobye, urukundo rw'Imana rusobanuye byinshi nk'uko twabonye muri inkuru. Kandi iyi nkuru ya Hosea ndetse n'uriya mugore Gomeri ntabwo ari inkuru twavuga ngo ni ya kera gusa, aho bigomba kutwibutsa ko urukundo rw'Imana kuri twebwe twese ruduhamagarira kugira ngo ariko tubashe kuba twagaragaza mu mibanire yacu ndetse n'Imana ndetse n'abandi bantu, kuko Imana ibasha kuba yabasha kutwereka urukundo kandi ikaduha n'icyizere, ikatwereka uburyo n'igihe twayiteye umugongo uburyo ikibayize kutuba iba yiteguye kutubabarira, ikatugaruza. Kandi kindi ndetse byinshi byose byakera ikabyibagirwa, kuko imico y'Imana harimo gukunda, kubabarira, imbabazi, ndetse mu maso yaho mu maso y'Imana harimo imbabazi gusa. Ndetse waba wa muntu wari watakaje icyizere, utarayizeye, inkuru ndizera ko ishobora kuba yagufashije kandi inaguhatiriza kugira ngo inshuti nshuti yanjye, inkuru niba wayumvishe ikubwira uburyo cyo ugomba kuba watekereza urugendo ufite kuri iyi si. Niba hari ahantu wumvishe usa nkaho wayobye cyangwa se watanye, ahangaho ukumva ko wumvaga kudakwiriye imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo, kumva ruri kure yarwo, inkuru ya Hosea ikweretse uburyo ki Imana yakora ibishoboka byose nubwo waba warayitaye, nk'uko yabigaragarizaga hano Abisirayeli. Nawe ntabwo bihabanye, ntabwo biri kure cyane, ahubwo nawe yatangirika kugira neza, kuko ubuntu n'imbabazi z'Imana byose bihora buri munsi. Imana ihora yiteguye kugira ngo yishyure igiciro gikomeye, nk'uko Hosea yagiye kwishyura igiciro gikomeye kugira ngo abashe kuba yazana umugore n'Imana. Nuko rero Imana yishyuye igiciro gikomeye cyane kugira ngo ibashe kuba twabasha kugaruka biciye mu rukundo rwayo. Yaduhaye umwana wayo Yesu Kristo aradupfira, uyu munsi tubeshejwe no kwizera umwami Yesu Kristo, kandi kumwizera niko bituma dusaba imbabazi kubera ko tumwize tukababarirwa. Rero nibyo gihe kano kanya rero nawe witegure, niba ubonye inkuru ibashe kuba yagufasha, iyi video ntugende utayihaye like cyangwa se ngo isharinge undi muntu. Kandi igomba nanone kubikwibutsa ko Imana iragukunda, Imana iri kumwe nawe, kandi ntugende udakoze subscribe cyangwa ngo uje muri commentaire uvuge ngo shimwa umwami Yesu.